ndabashuhuje mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Ndabifuriza amahoro y'Imana aho muri hose, amwe atangwa n'Imana yonyine gusa, kuko mu bihe turimo nk'abanyarwanda amahoro mazima nta wundi wayaduhuretse Imana Data. Ndihanganisha abarira bose, abo bafite intimba yo kwibuka ababo bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Twibuke, twihangane kandi twiringire Imana. Ndihanganisha nanone nabo bose bumva bananirwa kwihanganira kuguma hamwe kubera iki cyorezo cya coronavirus, hamwe n'ubuntu n'imbabazi z'Imana Data. Ibi nabyo ntibizahoraho, hazabaho umunsi abantu bazongera barebane bagenderane. Twihangane rero, dukomere kandi dukomeze, Imana iraza gutabara. Mureke dusenge Imana. Umwami Imana yacu, mu izina ry'umucunguzi Yesu Kristo tuguhaye icyubahiro, tugushimire ko ari wowe mutanga bugingo, tugushimire ko ari wowe utanga ibyiringiro, tugushimire ko ari wowe utanga ubuzima, tugushimire ko abariho gusa ari twe tubasha kugusenga no kukuvugisha. Ngaho rero muri uyu mwanya, ngwino ubane natwe, utwigishe ijambo ritanga ubuzima, ijambo rikosora inzira zacu, ijambo riduha icyerekezo. Genderera unteze amatwi wese, kandi mwami ukukiza abandi nanjye unkize, uko wigisha abandi nanjye unyigishe, mu izina rya Yesu, amen. Dushimiye Imana rero kuri uyu munsi tugezeho. Uyu munsi ku isi hose abakristo nanone baribuka ko Yesu yatubereye incungu. Turibuka ko yaduhaye amahirwe yo kuba ibyaremwe bishya. Turashimira Imana Data yo yamuzuye mu bapfuye. Iyo ntsinzi ikaba yarabaye iy'abamwizera twese. Turibuka ko yaduhaye impano y'agakiza kuzuye gashyitse gafite byose. Iryo ni ryo jambo rindi ku mutima uyu munsi, agakiza gafite byose. Agakiza kuzuye. Agakiza twahawe muri Yesu Kristo. Yesu rero ni muzima, kandi uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari, ni nako azahora. Hari inkuru nifuza ko dusangira yo muri Bibiliya inyibutsa ubuzima bwuzuye n'uyu munsi Yesu wazutse aha abamwizera bose. Iyo nkuru abasomyi mwese ba Bibiliya murayizi, ni inkuru iba mu butumwa bwiza bwa Mariko igice cyaho ni gatanu. Reka dusome duhereye ku murongo wa 21. Nuko Yesu agenda mu bwato asubira hakurya, abantu benshi bateranira aho ari iruhande rw'inyanja. Umwe mu batware b'isinagogi witwaga Yayiro araza, amubonye yikubita imbere y'ibirenge bye, aramwinginga cyane ati, agakobwa kanjye karinda gupfa, ndakwinginze uze ukarambikeho ibiganza byawe gakire kabeho. Aragenda ajyana nawe, abantu benshi baramukurikira bamubyiga. Nuko hariho umugore wari mu mugongo wari ubimaranye imyaka 12. Ababazwa n'abavuzi cyane benshi bagerageza kumukiza bamumarisha ibintu bye byose abitangamo ingemu, ariko ntibagira icyo bamumarira ahubwo arushaho kurwara. Yumvise ibya Yesu araza aca mu bantu amuturuka inyuma akora ku mwenda we, kuko yari yibwiye ati, ni nkora imyenda ye gusa ndakira. Uwo mwanya isoko y'amaraso irakama, amenya mu mubiri we yuko akize cya cyago. Yesu nawe yiyumvamo ko ubushobozi bumugabanutsemo, ahindukira byigana n'abantu arababaza ati, ninde ukoze umwenda wanjye? Abigishwa be baramusubiza bati, eseye abantu barakubyiga nawe ukagira ngo ninde unkozeho? Abararanganyamo amaso agira ngo abone umukozeho. Uwo mugore aratinya ahinda umushyitsi kuko azi ikimubayeho, araza amwikubita imbere amubwira iby'ukuri byose. Aramubwira ati, mwana wanjye, kwizera kwawe kuragukijije, wigendera amahoro ukire rwose, icyago cyawe Imana yacu ishimwe cyane. Iri jambo rero abantu benshi turarizi, abasomyi ba Bibiliya benshi bararizi, ritubwira inkuru y'uyu mugore umaze imyaka 12, wamaze imyaka 12 arwaye,
wagerageje byose abaganga b'uburyo bwose ndetse reka mvuge mu buryo bwacu ngo yaba yaragerageje abakizungu abavuzi ba kizungu n'abakinyarwanda n'abagihanga yagerageje ubuvuzi bwose cyangwa abagakondo pardon hari abamubwiye bati genda ugerageze niki akarangiza byanze hari abamubwiye ngo urarushywa n'ubusa hari abamweruriye ko ntacyo bamushoborera mbese raporo zose zo kwa muganga yarazibitse kandi yarazize Bibiliya iratubwiye ngo yumvise inkuru n'imirimo ya Yesu yibwira ikintu cyiza ikintu gituruka mu ijuru igitekerezo nk'iki cyavaga mu ijuru pe atuwagerageza uyu mwigisha w'i Nazareti wenda nakira wese uyu mugore yashakaga gukira wese ndatinda ku ijambo wese gukira wese yihisha inyuma y'igihiriringo hatagira n'umenya ko ahari kuko indwara ye ntiyamwemereraga ko yajya no mu bantu ku murongo wa 28 haravuga ngo nakira yewe wese ntabwo umugore yikontantaga cyangwa yashakaga gukira gusa umubiri mukuri k'umutima we mu isengesho rye yashakaga gukira wese to be made whole mu cyongereza niko version zimwe zivuga ngo to be made whole kuba whole agakira we wese kuko mu kinyarwanda wakumva ngo gukira gusa ukagira ngo niriya ndwara ariko turaza kubona yashakaga gukira wese iryo jambo yakoresheje hano iyo tugiye mu ndimi zanditse bibiliya za mbere harimo n'ikigereki dusanga rivuga ngo sozo sozo risobanura gukira wese gukira imbere n'inyuma gukira mu mpande zose aharwaye hose ibyononekaye byose bigakira iryo ni ryo jambo rindi ku mutima bene data nifuje ko uyu munsi twizihiza kuzuka kwa Yesu kwishimira ko Yesu yaduhaye insinzi tumenye icyo ako gakiza katumarira tukexploite tukavanimo inyungu zose zikarimo imyaka 12 rero ava ku muganga ajya ku wundi ahabwa raporo z'uburyo bwose kandi zidatanga igisubizo gikemura ikibazo iyo myaka yasize byinshi mu buzima by'umugore bw'uwo mugore ibaze nawe ikibazo kimara iyo myaka yose ikibazo waganirije benshi byanze bikunze buriya yari yaravuze yararushye ikibazo benshi bifuje gukemura ariko bose bikajya bibananira ibaze nawe ikibazo uko gisiga kigenje amarangamutima ya bene uwo muntu tekereza uburyo ikibazo nk'icyo gisiga imitekerereze yarahindutse ikibazo cyose gitinze nawe uzarebe cyonuna ugifite mu buryo bwose ndetse mu buryo bwinshi ikibazo gitinze kironono ntabwo cyica gusa aho cyateye cyangwa aho gikorera nko muri kayi uyu mugore yarababaye umubiri ako byanze gukunza kiradukira kikajya mu marangamutima kikajya mu mitekerereze kikajya mu nyifato n'abantu be ntabwo kibasiga nabo kibagiraho ingaruka abamukunda se gikora hose kandi benshi kikabaheza no mu bwigunge bene uyu muntu nubwo abantu batamuha akato nawe ubwe yishyira ha wenyine ntabakiyakira yumva buri wese amwibazaho ibyo rero bimutera kwiherera bimutera kudashaka kujya mu bantu aho kugira ngo abe iciro ry'umugani ahunga abantu umubabaro ni mubi bene data ibyago ni bibi uyu mugore namufashe nk'urugero rw'uburyo umwanzi satani ashobora gukora mu bantu Imana yaremye ibakunze ibifuriza ibyiza nuko nguko satani agira nuko yihererana abantu kuri isi nuko yihererana abantu Imana yaremye mu ishusho yayo ikabonona ikabateza ibyago by'umubiri ikabateza ibyago by'amarangamutima ikabateza kuvangirwa gucanganyikirwa kuyoberwa icyo gukora bakiherera bakagenda bakabura bakava muri circulation kwasomye ko uyu mugore yashakaga gukira wese yashakaga gusubirana gusanika kuba muzima wese wese ariko nubwo aricyo cyari kifuzo cye ntizeraga ko byashoboka yarabifite mu mutima ariko agasanga nuwamwihera gusa gukira kiriya cyago cyamugaje umubiri we akumva byaba byihagije bene data bakundwa ni gutyo natwe tumera tujya dutekereza ko kuba Imana yaratubabariye ibyaha n'ibicumuro tukavuga ngo yewe ngo naho ndetse yaragerageje reka twikontente ibi reka tugumaho
iyo tubuze ikintu kimwe tukabona Yesu yagikemuye cyangwa Imana yacu ibasha kugikemura, twibwira ko naho ngaho hahagije, nkaho twisubiza inyuma tudatekereza ko Yesu yunguye mvuga uyu munsi twishimira ko yazutse yazukanye insinzi. Muri we harimo ubuzima bwinshi cyane, harimo umunezero ashobora kuduha atari uwo gukira umubiri gusa, ahubwo gukiza n'umuntu wese. Uyu muntu rero ntabwo yizeraga ko biza gushoboka, ariko Yesu we yarabishakaga. Reka natwe twige kwizera imbaraga izo Yesu akoresha, izamuzuye mu bapfuye, zishobora kuduha n'ibindi byiza twahawe muri we, ari byo byitwa ubuzima bwuzuye. Nshuti mukundwa, ubutumwa mfite uyu munsi ni uko nyine Satani nta kindi cyamuzanye, nk'uko Bibiliya itubwira, yaje kwica, kwiba no kurimbura. Ariko Yesu we yaje kuduha ubuzima, yaje kuduha ubugingo ndetse bwinshi, la vie en abondance, bwinshi. Bwinshi ni ukuvuga ubuzima bwiza butera imbere, bwuzuye, bushyitse. Ibyo Yesu yashoboye gukemura kiriya gihe n'uyu munsi yabikora ndetse cyane, kuko ibyo yarazwe ni ibyacu abamwizera cyangwa abemera bakamwizera. Inkuru rero irakomeza. Hagati aho rero nubwo umugore ashaka kuza gukora kuri Yesu rwihishwa yicecekeye, hari ibintu, hari birangaza byinshi, hari ibindi bintu byinshi biriho biba. Hagati aho umugore agishakishanye n'uko akora kuri Yesu, Yesu yari afite undi murimo wihutirwa. Umuyobozi w'urusengero rw'aho hantu yaramuhamagaje byihutirwa ngo naze vuba, ngo kuko gakobwa kikenda gupfa. Kuri Yesu byose birashoboka, kimwe nticyabuza n'ikindi gukorwa. Byose rwose byashoboraga gukorwa bigatungana, iyo ni Imana yacu, uwo ni Yesu wacu, uwo ni uwo nguwo nyine duselebra uyu munsi. Ibintu byose arabishoboye. Hari ibinanira abantu, ariko byose arabishoboye. Kuba agiye gukemurira uriya iki, kuba akorera hariya, kuba akorera muri Amerika, kuba ashobora guza gukiza Abanyarwanda, kuba ashobora gutabara Abataliyani, ashobora gukorera isi yose. Yesu arabishoboye gukorera hose icyarimwe, arabishoboye. Ariko abo bari bari kumwe ntabwo ari uko nguko byari biri. Kuri bo umutware w'isinagogi ni umuntu ukomeye, niwe Yesu akwiye kwitaho kurusha ibindi byose. Ni umuntu wabasengesheje, ni umuntu wababwiye ijambo ry'Imana, niwe wabigishije amategeko ya Mose. Muri make arakomeye, kuko akomeye muri iyo kominote no ku Mana niko byifashe. Kuri ubwo nuko batekerezaga, ariko siko byari byifashe. Yesu ni uwa bose, yazanywe na bose, yazanywe no gutarura icyazimiye cyose, cyitwa umukire, cyitwa umukene, cyitwa utarize cyangwa uwize, umuyobozi w'umudugudu cyangwa uw'igihugu, umucuruzi, umukoresha w'ikora, umuhinzi, rwose Yesu bose yabakorera. Ntabwo areba za classe sociale, ntabwo areba abakomeye, ntabwo. Yesu yazanywe n'icyitwa icyazimiye ngo agitarure, agihe ubugingo. Nibyo rero Yesu yabaga ashaka kubigishwa, kubyigisha n'abariya abantu babaga bari kumwe nawe. Mu nzira rero barakataje, bagiye kwa Yayiro kureba ka gakobwa bamuhururiza. Ku bwabo bari guterura Yesu ngo agire vuba, agereyo bwangu. Babona Yesu arahagaze, ararangaguza, areba hirya, areba hino, bayoberwa ikimufashe. Ubwo ndavuga cya gihe kimuri inyuma, umuntu umwe gusa niwe wari uzi ikibaye, niwe wari uzi igitumye Yesu ahagaze. Wa mugore wari umaze imyaka 12 niwe wari uzi igitumye Yesu arangaguza areba, kuko wa mugore yamenye neza ngo hari ikintu kibaye muri we, umubiri we urakize, arabyumva neza. Bakundwa, iyi Mana mbabwira, uyu Yesu Kristo tuvuga, uyu Yesu Kristo watahanye insinzi hejuru y'urupfu, ibyaha, imibabaro, agahinda, ibibazo byose, iyo akoze umurimo mu muntu ntabwo agenderaho. Ari yaranje uwo yakoreye akabimenya, kandi nawe abazi icyo akoze. Kuko ijambo rye riratubwira, ijambo ry'Imana riratubwira ngo ntabwo Imana yemera kusangira icyubahiro n'undi. Agukorera ikintu ukize kwitirirwa iki? Agukorera ibize kwitirirwa iki? Ntabwo Imana ikunda ko icyubahiro cyayo gihabwa umwana w'umuntu. Atugirire neza, tuzavuge ngo murabona n'aba babikoze. Akorere neza abana b'abantu, babihindura ibindi. Ntabwo Imana ibishaka ko uwo yakoreye yirengagiza. Abasomyi ba Bibiliya mwibuke neza, hari umuntu Yesu yigeze guhumura amaso, batandukana uwo muntu atanamenye uwamukijije amaso.
Bibiliya iratubwira ngo ikindi gihe baza guhura na Yesu mu rusengero barebanye baramenyana. Yesu aramwibwira. Yesu yashakaga kuri ya muntu noneho amenya uwamukijije. Kandi koko Bibiliya iratubwira ngo uriya muntu yaje kumenya uwamukijije ko ari Yesu. Imana ishimwe cyane. Iyi Mana yacu iyikoze umurimo, iyi ifite ikigukoreye, ibishaka kukimenya ko ariyo yagikoze kandi nayo ibibizi ko yabigukoreye. Niyo mpamvu igishaka ko dusohoka dutanga ubuhamya. Niyo mpamvu igikunda ko tuyihamya, tukavuga umurimo, tukavuga ibyo yadukoreye, tukavuga ibyiza twayibonanye. Kuko muri twebwe turabyumva. Ukuriya mugore yumvise ko ari ikintu kibaye. Ntabwo Bibiliya ntitubwira ngo yigeze ajya kwiherera arebe. Oya, yarabyumvise, yarabimenye ko hari ikibaye. Kandi au même temps na Yesu yamenye neza ko hari ikibaye. Ijambo ry'Imana iravuga ngo icyubahiro cyayo rero ntabwo izagisangira n'undi. Yesu iyo agukirije agukiza wese. Iryo ni ryo jambo rindi ku mutima pe. Agukiza wese. Wese ntabwo nshaka kuvuga amanona, matwi n'umusatsi, ndavuga umuntu wese imbere n'inyuma. Ndavuga umubiri, amarangamutima, intekerezo, umwuka, ubugingo. Yesu arashoboye kugukiza wowe unyumva we wese. Rero tuve ku kintu cyo gutekereza ngo ubwo yankoreye iki, ubwo nibyo ngibyo birahagije. Yesu abasha gukora byose. Ibyari biri muri we twarazwe, ibiri muri we ibyo yarazwe, ububasha, imigisha yo mu buryo bwose bwo mu mwuka, ibi muri turabasha kubyakira. Yesu n'uriya mugore rero bagombaga kurebana, bagombaga kuvugana, bagombaga nabo kwemeranya. Yesu abaza ikibazo ngo ninde ukoze ku mwenda wanjye, bose ngo cwe, ninde unkozeho, bose bakarebana. Bigira naho bibwira ko Yesu ariho abatesha igihe, kubera ko hari akazi kihutirwa kujya gukiza ka gakobwa ko kwa Yayiro. Iyo uriya mugore buriya yitahira, tukiraho akitahira, yari kuba akiza ikintu kimwe gusa, umubiri. Ako twibuka isengesho ryari mu mutima we kwari gukira wese, sozo healing, gukira wese. Icyari mu mutima we, mu ndiba y'umutima we, ajya gukora ku mwenda, ajya kwigira inama, kwari gukira wese. Na Yesu rero ni gutya akora, nawe yashakaga kumuha gukira kuzuye. Iherezo Yesu yaje kurebana rero nawe, amenya n'ibyari mu mutima we. Bibiliya iratubwiye ngo umugore yagize ubwoba aratinya, yibaza ko akoze ikosa, yibaza ko yagiye ahabona atagomba gukora, mbese yibaza ibintu byose. Amategeko yose yarebaga bameze batyo ko bagomba guhabwa akato, amategeko yarenze. Ako kuri Yesu ibyo bintu ntabwo byari ikibazo. Umugore agira ubwoba, ariko Yesu aramureba barebanye umugore ngo amubwire ibyari mu mutima we byose. Bibiliya niko yatubwiye ngo avuge ibyari mu mutima we byose. Mwene Data, ndagira ngo nkubwire, ni byiza iyo Yesu hari ikintu yagukoreye, ako jya ufata umwanya nawe ubwire Yesu byose. Aho niho hatuka ko n'ibyasigaye bitashobotse kubohoka bibohoka, ibyasigaye byihishe bikiri mu mwijima bikurekura, ibyasigaye byari bikigukontrola, byari bikikugenzura birekuka. Jya ufata igihe umubwire ukuri kose, umubwire ukuri ku mutima. Ubwo ndavuga barangije kumukingurira umutima wabo n'ubuzima bwabo. Ufata igihe uvuge ibiri mu mutima wawe, bivuga uko biri, bivuga uko byagenze, vuga ibiguhangayitse, vuga ibiguteye impagarara, vuga ibyo wihana, vuga ibitaragenze neza, vuga. Kuko kuvuga ukuri ko mu mutima, kuvuga ibintu nk'uko biri mu mutima, utibeshyera, utanigabanyiriza, biha Yesu gutambuka akagukorera neza n'ibyari bisigaye. Iryo ni ryo banga twiga kuri uyu mugore. Ngo Yesu amenye ibyari biri mu mutima, umugore amubwira ibyari biri mu mutima, aho hantu hari ibanga rikomeye. Yesu amuha no gukira kose kwari gusigaye. Turabona atamwita ngo mugore, amwita ngo mwana wanjye, mukobwa wanjye. Ibyo wasabye urabihawe. Kwizera kwawe kuragukijije. Ugenda amahoro. Ukire rwose icyago cyawe. Rwose icyago cyawe. Gira amahoro.
komeza ukire. Ahandi baravuga ngo komeza ukire, buhoka icyo cyago. Muri Bibiliya New Living Translation iravuga ngo your suffering is over. Naho muri Bibiliya Good News Bible iravuga ngo be healed of your trouble. The Message ikavuga ngo now you are healed and whole. Urasanitse, uruzuye, bya bindi wa mugore yashakaga. Si ugukira indwara gusa, si ukuba muzima ku mubiri, si ukubona wa muvu uhagarara gusa. Oya, ibyazananye n'icyo kibazo. Mwene Data, ndagira ngo aha hantu uhumve. Ibyazananye n'icyo kibazo. Ikibazo kijya kiza ari kimwe, kikabyara, kikuzukuruza, kikaza n'ibindi byo hirya n'ibyo hino. Ibyo bintu byose Yesu wazutse, ubuzima akofra, ubuzima guha unkurikiye, ubuzima se yaduhaye abamwemeye, tukemera izina rye, akaduha ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Ubuzima duha bukora aho hantu hose. Abasha kudukiza icyago, abasha kudukiza amateka yacyo, abasha kudukiza inkuru zacyo zose, n'umwanda wose watejwe n'icyo cyago. Ntabwo Yesu iby'imyaka n'igihe ikibazo kimaze, ibyo ntabwo bimureba. Kuko uko ashobora gukiza ikibazo kimaze imyaka 12, niko akiza ikimaze imyaka 38, niko ashobora kuruhura umutima wawe urira abawe wabuze muri Jenoside yakorewe Abatutsi imyaka 26, niko ashobora kudusanga muri iki cyago cyitwa coronavirus cyayogoje isi, akagitegeka akavuga ati ceceka, akagisubiza ikuzimu, ijambo rye rigatanga ubutware n'ubushobozi kigashira. Ariko cyane cyane Yesu anashobora kudukiza ingaruka kizazana. Ntabwo Yesu akora akantu kamwe, abasha gukiza ndetse cyane, agatanga ubuzima ndetse bwuzuye. Mboneyeho no kuvuga ngo twizere Yesu abasha kuzakiza isi iki cyago. Ni ukuri Yesu azakiza isi iki cyago, ndetse tuzabona nadukiza n'ingaruka zacyo, kandi tuzabona ahindura n'amateka y'ibihugu abigira uko umugambi we washakaga. Amateka yacu abakristo aduhindura uko umugambi we washakaga. Tuzamubona ibyo abikora, ubuzima bwuzuye, igikorwa gisanika, umuntu agasanika akaba aruzuye. Iyo mugore rero yatashye yuzuye, indwara yakize, ibyaha byababariwe, ikimwaro cy'indwara yamuteje cyarangiye, agahinda ko mu myaka 12 Yesu yagakozeho, akato karangiye, agiye kujya aho abandi bari ntacyo yishisha, ibitekerezo biri ku murongo, nta kimwaro kikirimo, kwiyakira byuzuye. Imana yacu ishimwe cyane. Uku niko n'uyu munsi Yesu wazutse akora. Uko niko atanga agakiza kuzuye gashyitse, niko akora. Nababwiye ngo ijambo ry'Imana riratubwira ngo uko yari arejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora, ntahinduka. Yesaya rero yabivuze neza. Muri Yesaya 53 yari yarahanuye neza ibyako gakiza kuzuye, sozo kuzuye. Yari yarakavuze ngo intimba zacu cyangwa zawe, reka mvuge zawe, nizo yishyizeho. Imibabaro yawe yarayikoreye ku musaraba. Kugira ngo ubashe kugira amahoro muri wowe, yarabihaniwe igihe cye cy'umusaraba. Imibyimba y'umubiri we niyo igukiza indwara. Ibyaha n'ibicumuro gukiranirwa kwacu yarabicumitiwe, arashenjagurwa kirya gihe ku musaraba. Ibi byose rero birashoboka n'uyu munsi muri Yesu Kristo. Intimba zawe, imibabaro yawe, ibyaha byawe, imibyimba y'umubiri we, igihano kiguhesha amahoro, ibyo byose Yesu yarabirihe kugira ngo wowe nanjye umusaraba tutawujyaho, kugira ngo tuwubohorweho, tubatuke. Uyu munsi tubone iyo akugakiza sozo, tubone agakiza kuzuye. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo Yesu yaje gutanga ubugingo ndetse bwinshi bwuzuye. Ubwo bugingo rero bwaba ari mu mucyo, umucyo ukiza abantu. Abantu iki? Wowe unkurikiye, niba ukiri mu bubata bwa Satani, ikintu cyose Satani akigutwaza igitugu. Hari ibintu bibiri: niba warakinguriye ubuzima bwawe umwami Yesu, ukamufungurira akaba akuyobora, akaba umukiza w'ubuzima bwawe, ariko ukamureka akaba n'umutwara akabuyobora, emera guhera uyu munsi umwemerere, umwemera akuyobore. Ikindi, wemere umubwize ukuri ku mutima wawe.
umubwire ibikunanira, umubwire ibigukundira, umubwire ibyo umubeshya, umubwire ibyo ugerageza, umubwire ibyo wagerageje inshuro nyinshi, umubwize ukuri, muraza kugendana. Ibyo yakoreye uriya mugore we yabigukorera ndetse cyane. Ariko niba utari wamuha umutima wawe, niba ubuzima bwawe bukigenga, niba utari wakingura ubuzima bwawe ngo ubuhe Yesu Kristo abuyobore, akubabarire ibyaha n'ibicumuro, aguhe ubuzima bushya, aguhe amahirwe mashya, aguhe imibereho mishya, niba utari wabikora ndakwinginga, ndangiza iyi nyigisho, turaza gusenga. Umuhamagare mu buzima bwawe araza, n'umukingura umuryango w'ubuzima bwawe araza, kuko ijambo rye ryaratubwiye ngo abambaza izina rye bose bazakizwa, kandi nta rindi zina duhererwamo agakiza, niryo ryonyine. Nta n'undi muhuza dufite uduhuza n'Imana, niwe wenyine, kuko niwe nzira, ukuri n'ubugingo. Nta wundi muntu ushobora kuza kugeza kwa Data, nta wundi. Ijambo rye riratubwira ngo nta n'uwigeze abona Se, niwe wenyine, ni nawe ushobora kutugeza kwa Se. Rero ndagushishikariza nshuti, niba utari wakingura ubuzima bwawe, ukingura uyu munsi, yagukorera byiza. Ibyo wumvise yakoreye ari mugore, abamwemeye arabidukorera, kandi nawe yabigukorera. Yesu ashimwe cyane. Nta n'umwe rero ubasha kugira ngo ahoze undi amarira, nk'uko twatangiye tuvuga, abarira uyu munsi, abababaye, ibibazo biriho ku isi, abarira ababuze ababo, bakaba babuze n'ababafata mu mugongo. Nta muntu wabasha kuguhoza amarira nk'uko Yesu yabikora. Nta muntu wabishobora. Yesu ni umuhanga, icyo kintu yagikora, yakigukorera. Kuri uyu munsi abakristo twibuka ko Imana yakunze abari mu isi cyane, rero ikaduha Imana ikomeyeho umucunguzi uduha agakiza kuzuye. Reka kugenderwa k'uyu mugore bidufashe twese ibyo bice bibiri, abakinguriye umuryango w'ubuzima bwabo Yesu n'abatari bawukingura. Ndakwinginga, reka izi nkuru z'uyu mugore zidufashe kumva ko Imana ya ahantu ishobora kugeza itabara umuntu yaremye, aho Imana yageze itabara umutima urira, aho Imana yageza ihanagura agahinda k'imyaka 26, aho Imana yageza ikukiza icyo kintu unanirwa kwizera, uvuga ngo cyarananiranye, nta muntu wagishobora, ngo kubera ko biguye, kubera ko nta muntu umva umubabaro w'undi, intimba yawe iyo ariyo yose ubu sinzi ukuyitekereza, sinzi ukuyibona, ariko yahinduka hamwe na Yesu. Kuko Yesu uko yagiriye uriya mugore ni ko agira, uko yabikoze kiriya gihe n'uyu munsi arabikora ndetse cyane, yakubohora rwose. Yesu wazutse rero niwe nkuru nziza dukeneye uyu munsi. Nongere ngusubiriremo ngo kuko yari ameze kiriya gihe, uyu munsi ni ko ari, kandi ni ko azahora. N'uyu munsi agashyize gashyitse karashoboka. Aharaho ushobora kuvuga uti n'ingeso yananiye, ntacyo bitwaye, umuhamagare uyimubwire. Aharaho waba wiciraho iteka ngo umunyabyaha kabuhariwe, ntacyo bitwaye, ubimubwire. Yesu yagukiza, yakubabarira ibyaha byawe byose n'uburyo bwose wacumuyemo, akabukubabarira. Ubwo ni ubuhanga bwe, ni umwihariko we, nicyo cyatumye abambwa ku musaraba, no kugira ngo wowe nanjye tutawujyaho. Kandi ntabwo aza ngo arekeraho, arakubohora ingoyi z'umutima, nabyo ntarekeraho. Niba ufite indwara arayigukiza, kandi nabwo ntarekeraho, amarangamutima yawe arayasana, nk'uko twabonye araguha agakiza kuzuye, arasana umuntu wawe w'imbere, aratunganya uwe nyuma, kandi araduha ikirenzeho ibyiringiro by'ejo heza. Hejuru ya byose agakiza sozo gatanga ibyiringiro by'ejo hazaza. Umwuka wa Yesu ukwemeza cyane ko ejo hazaba heza, kuko yanesheje. Yaratubwiye ngo muri iyi si hazaba imibabaro, ngo ariko ngo ntacyo bitwaye, ngo yanesheje isi, ngo duhumure, yanesheje isi. Abafite Yesu tugira ibyiringiro ko n'ejo hazaba heza, malgré ibyo tubona. Turavuga ngo ejo hazaba heza. Ndakwifuriza ngo muhamagare, ndakwifuriza ngo mukingure ubuzima, ndakwifuriza ngo mwizere. Nawe wamukinguriye izere ko ejo ari heza, Yesu atanga ibyiringiro. Umuririmbyi yaririmbye neza aravuga ngo kuko Yesu ariho, ngo ntacyo nzatinya, ngo ejo hanjye harashinganywe, ngo mu maboko ye amfitiye ubugingo, ngo ubu n'iteka ryose ngo nzi ko ariho. Ejo heza naho harashoboka mu izina rya Yesu. Ndabifuriza ibihe byiza bya Pasika kuri twese, amahoro iwanyu n'abanyu. Tugiye gusenga rero nshuti z'Imana.
tugiye kubwira Imana. We wankurikiye, birashoboka ko ibyo ubona uvuga uti nibyo koko turi kuri Pasika, ariko iyi Pasika imbere mbi kurusha Pasika zose zabayeho, sinsohoka mu nzu, ntabwo tubasha kwibuka abacu bapfuye muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ntawe udufata mu mugongo, nta muntu uza kuduhoza amarira, sinshobora kwifatanya n'abavandimwe ngo twongere turire twibukiranye iby'iwacu. Birashoboka kuvuga gutyo, ariko hari umuntu umwe witwa Yesu uwo nakubwiye ubasha gukora aho n'abo bantu bari gukora ntibanaharangize, ntibanahageze. Umbabarire, wemerere Yesu. Nawe ushobora kuburira uyu munsi ukavuga utumva turafungiranye. Natungwaga n'uko njya guhaha, natungwaga n'uko njya gushaka amafaranga ya buri munsi, none ubu ngubu ibiryo ntibimpagije, n'utwo mfite twararangiye. Ubu se koko ibi bintu nibitinda nzajyayo? Mwene Data, muvandimwe, birashoboka ko waba utekereza utyo, ariko ikintu kimwe ngiye kugusaba, nyemerera tugerageze Yesu. Munyemerere duhamagare na Yesu, utari wamuhamagara unyemerere duhamagare Yesu. Nawe usanganywe ubuzima bwa Kristo, wamwemeye nk'umwami n'umukiza, uyu munsi wizere ko abasha gukora byose, abasha gukora impande zose, abasha gukora mu muntu wawe w'imbere, abasha gukora mu bintu byawe bya kera, abasha gukora mu by'ubu, abasha gutunganya ibyagaragaye ko byashwanyutse, abasha kubisana, ariko cyane cyane abasha no gukiza imibiri irwaye. Tubyizere uyu munsi, iyi Pasika twizere ko Yesu akiza imibiri irwaye. Tugiye gufatanya dusenge. Mwami Imana yacu, ndagushimira cyane ku ijambo ryawe ritanga ibyiringiro, rihumuriza, rivuga ibyo ukora, rivuga uriwe, rivuga ibyo ushaka gukorera abera bawe. Nguha icyubahiro, umwami w'abami. Mana, ndasengera umuntu wese wumvise iri jambo akumva umutima umukomanga, umubwira ngo ariko nanjye ubu ndakwiye, ese nanjye mpamagaye Yesu yaza. Mwami Yesu, uwo mwemeze ko uyu munsi utaha mu buzima bwe nk'uko watashye kwa Zakayo, uyu munsi utahe mu mutima we, utahe mu buzima bwe, utunganye ibye, umubarire ibyaha n'ibicumuro bye byose, uringanize ibyo, utunganye ibye by'imbere n'iby'inyuma, kandi niba afite indwara uzimukize kubw'icyubahiro cy'izina ryawe. Mwami, ndakwereka abo bandi twese, mwami, twakwizeye. Mwami Yesu Kristo, tukizera ko watugiriye utyo, watubariye ibyaha n'ibicumuro, ariko ugasanga abana bawe bananirwa kwizera gukira indwara. Mwami, abana bawe bananirwa kwizera ko amarangamutima yasanika. Abana bawe bananirwa kwizera ko ushoboye kubaha ya migisha yo mu buryo bwose bw'umwuka yabonetse muri wowe. Mwami wanjye, ndasenga ngo wihishure, ndasenga ngo wigaragaze, ndasenga ngo wiyereke buri muntu wese uko agutabaza mu kibazo cya buri wese uzemo, umwereke kandi umwemeze ko ari wowe ubikoze. Mwami Yesu Kristo, agushime, agushime, iminwa igushime. Mwami Imana, amavi agushime, avuge ngo uri Imana. Mwami, urabikora mu rukundo n'imbabazi zawe, kuko ndabizugira neza. Mwami, ndakwereka, mwami, ibi bihe turimo rero nk'abanyarwanda, imyaka 26 twibuka, mwami, abacu bazize Jenoside. Mwami Imana ishobora byose, remesha imitima y'abarira, komeza mwami imitima yabo. Mwami Imana ishobora byose, ni wowe utanga ihumura abana b'abantu badashobora gutanga. Ndagusaba ngo uhumurize imitima yabo, uhumurize imitima yabo, uhumurize imitima y'abarira, uhumurize imitima y'ababuze, mwami, ababahoza. Mwami, ubikore kugira ngo uheshe icyubahiro. Mwami, ndakwereka u Rwanda n'abanyarwanda, ndakwereka amahanga arira gutabaza, wumve gusenga mwami, kuko niko watubwiye, wadusezeranije ko nitwicisha bugufi tugasenga uzatwumva kandi ukadukiriza ibihugu. Urakoze ko wumva, urakoze gukora, urakoze kubasha gukora ibirenze cyane ibyo twibwira n'ibyo dutekereza. Mwami, ukurikije n'imbaraga zikorera muri twebwe zawe, icyubahiro n'ikuzo bibi bya mu izina rya Yesu. Amen.